Yo urabizi se Nyambo ndetse na Niyori urukundo rwabo ntago tuzi nimba rwaramba Nyambo na Niyori nubundi urukundo rwabo ruracyagendera ahantu hashadashitse Niyori na Nyambo urukundo rwabo nubundi ruracyari mu marembera dete mu gihe ategereye Niyori ntago twavuga ku rukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo rugifatika urukundo rwa Niyori na Nyambo mwese murabizi ko mu gihe dete agikururana na Niyori rwa rukundo ntago rwapfa gukunda kandi turabizi ko ibizose bimwe na bimwe ari Niyori byitera turabizi ko ibiba kuri Niyori byose rimwe na rimwe ni Niyori byikururira guys ese wowe iyo utekereje ko Niyori ubu ngubu tuvugana ari kumwe na dete agumaza gukurana na dete ese wowe utekereza ko urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo gwakura ndetse rukagera kure ese wowe utekereje ko Niyori akakandi byaretse kuba yakurana na dete ubona urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo rutajya hejuru guys ndagusaba ibitekerezo byawe kandi murabizi ukuntu tubakunda niba rwo bwa mbere no kuri VK Empire ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe maze tukomeze tugendane mu zindi benefits zose za filimi yacu ibanga ese guys wowe kubona Nyambo akomeza kwizera Niyori cyane kandi Niyori azi ko bwa mbere umuntu uri wabatandukanyije ari dete ndetse Niyori akagomeza kwizera dete bakomeza no gukururana ese ubona Niyori we ibiba mu rukundo rwabo bimwe na bimwe atari ubigera mu ruhare ese ubona Niyori kugira we na Nyambo batandukane ubona rimwe na rimwe Niyori atabafite mu ruhare runini guys turabizi ko dete gahunda y'abafite ni uko yatandukanye Niyori ndetse na Nyambo kandi turabizi ko ibi byose biba biri kuba ubiri inyuma wese abari Eve turabizi ko ibi byose ari we nyiri mipango wabyo kandi Niyori turabizi ko ahatubera akajije turabizi ko umuntu watumye batandukana mu minsi zashize ari dete kandi Niyori tukaba tubona ko akomezanya gukururana nawe kandi Nyambo akabimuhisha Niyori akabihisha Nyambo ko akomezanya gukururana na dete ese guys noneho murabona igihe Niyori azongera gufatwa andi mafoto bakayashira Nyambo ese ubona Niyori noneho azisobanura iki ese ubona Niyori hari irindi jambo azongera kugira imbere ya Nyambo ese ubona Niyori we atagira hakikoresha amakosa agakabya guys turabizi ko urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo rushigikiwe n'abantu bose muri kiriya giturage usibye abantu batatu Eve ndetse na dete ndetse na Mutesi kandi abantu bose turabizi ukuntu bamwe bangana Niyori byatanje turabizi ukuntu Eve yangana Niyori byo gupfa kandi nubwo Eve yangana Niyori turabizi ukuntu akunda Nyambo ariko se murabizi ko urukundo rusaba kugira ngo ube wahemuka kugira ngo urubone ese ni ngombwa kugira ngo ube wagirira undi muntu nabi kugira ngo ube wabona umukobwa ukunda ese guys urukundo ni iki ndagusaba kugira ngo wama ibitekerezo byawe ube wambwira ukuntu wiyumva guys Niyori we aracyarwana intambara yatazatsinda Niyori aracyarwanirira Nyambo kandi tuzi ko Nyambo bwe aramukunda ariko turabizi ko abari hagati ye bose baramwanga ese ubona Niyori afite uburenganzira bwo kuba yagumana Nyambo mpaka ibihe byose guys niba uri umukunzi ibanga rero ndagusaba kugira ngo we watanga ibitekerezo byawe umbwire ukuntu ba wiyumva kuri filime yacu ibanga niba uri umukunzi ibanga ese guys wowe kwigarukiye hano kwa Gahima ese kubona Gahima noneho yafashe imyanzuro zidahwite ese kubona Gahima yafashe imyanzuro zo kuba yagira ngo abyara undi wabyara umwana hanze amuzanira jeje murere ese Gahima mubona umuntu twizeye mbere hose mubona Gahima agiye gukora igikorwa cya kigabo cyangwa se Gahima mubona atagiye kwiyandarika birenze guys turabizi ko Gahima ubu ngubu tuvugana arimo gushudikana na dete za danje ese Gahima yaba ari kuvuga ko uwo mwana agiye kumubyarana na dete
ese gahima ko tuzi ko ubu ngubu tuvugana ari kugenda akurana na Dete buhoro buhoro ese gahima yabaje gukorisha no ku buryo giye kubyarana na Dete guys turabizi ko gahima ubu ngubu tuvugana yamaze kuba yinjira Dete kandi gahima arabizi neza ko Dete ari ubu gutesha umutwe nyambo turabizi ko gahima abizi neza ko Dete ari we uba ukwitambika urukundo rwa nyambo ndetse na Niyori none gahima utuvugana yamaze kuba yagirana umubano na Dete ese gahima we mubona atagiye kuturumbira ese gahima kafite umugore ndetse umugore umukunda ndetse umugore mwiza ikintu agiye gushaka kuri Dete kirenze kuba afite umugore ni igiki ese guys kubona gahima akomeza kuba yigira umuntu utazwi kandi tuzi ko gahima ari umuntu w'umwizerwa ese gahima ibintu byagiye gukora murabona ari ibintu bihwitse guys ni muri umukunzi wibanga rero murabizi ukuntu tubemera cyane murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro kuri filime yacu ibanga kandi ikintu cya mbere ngusaba niba utarakora subscribe no kuri Venke Empire ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe maze tukomeze tugendane mu zindi benefits zose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi guys murabizi ko ubu ngubu tuvugana filime yacu ibanga yafashe indi ntera filime yacu ibanga yageze ku rundi rwego kandi uzacikwa episode imwe kuri filime yacu ibanga uzaba ucitswe ibintu byinshi uzaba ucitswe filime yose guys urabizi ko ubu ngubu tuvugana Queen kuva bava gufata irembi wabo ntarahura na Kiramane kandi na Kiramane we nawe nuko kuva yava gufata irembo bava kumufatira irembo kwa Queen ntago barahura ese murabona Kiramane igihe azahurirana na Queen urabona Kiramane azamubwira iki ese Queen we naza kumenya neza ko ari Kiramane baziye gufatira irembi wabo ese mubona Queen we azabyakira neza cyangwa se mubona Queen azabifatute guys murabizi ko filime yacu ibanga ihari kandi namwe mukunda ibanga turabizi ko muhari kandi ndabasaba kugira ngo mube mwadushyigikira mukora subscribe cyangwa se mutanga ibitekerezo byanyu mukatubwira ukuntu namwe mwiyumva kuri filime yacu ibanga kandi guys niba uri umukunzi ibanga urabizi neza ko ibikorwa byose tuba turi gukora imwe tuba turi gukorera murabizi ko filime yacu ibanga noneho yafashe urundi rwego ese wowe utekereje ko ubaka kanya Kiramane yamaze kuvumbura ko barababana n'abatari ababyeyi be ese bona filime yacu ibanga noneho yahetse ibute ese iyo umaze kubona ko Niyori ubu ngubu yagiye mu mujyi akaba yahura na Papa Kiramane ese ubona Papa Kiramane yabyitwara mute guys filime yacu ibanga ni yanyu kandi ikintu cya mbere ngusaba ni ukugira ngo ntuzabure kuri episode yayo yose ya filime yacu ibanga kandi ikindi cya kabiri ngusaba ni uko batanga ibitekerezo hasi aho ukambwira ngo filime yacu ibanga turashaka kino kintu ko cyagarukamo ese kumaze kubona ko Papa Kiramane amaze kwibuka ko Teresa hari kandi amaze kwibuka kwibagirwa ko Teresa yaje gushaka umuhungu we mu gihe Teresa yongera gusubira mu mujyi mubona nono Papa Kiramane atasara ese koko uko Teresa yabivuze yaba ari impamo ese Teresa koko yaba yaragurishije Kiramane kugira ngo abone ibyo atungisha undi mwana ese guys mubona Teresa yarabikoze ari umutima mubi umukoresheje cyangwa se Teresa mubona atarabikoze ari ukugira ngo abone ukuntu abaho guys turabizi ko Teresa ikosa ryo kuba yagurishije umuhungu we turabizi ko atabikora kugira ngo abone ubutunzi Teresa turabizi ko akunda abahungu be Teresa turabizi ukuntu akunda Niyori turabizi ukuntu Teresa akunda Niyori nta nubwo byamushobokera kugira ngo abe yanga Kiramane guys ese wowe kubona filime yacu ibanga ihishe byinshi
ese mu gihe filime ya Kibanga ibintu byose byaba byagiye hagaragara muna filime ya Kibanga itaba igeze ku rundi rwego ese kubona Nyambo nawe akomeza kwizera niyo ndetse na Dete kandi tuzi ko abo bantu babiri bose bakomeza kumuhemukira ese ubona wowe filime ya Kibanga mu gihe Nyambo yongeye kubona niyo ari kumwe na Dete ese ubona nono byagenda ute ese ubona Niyori yongera kuba yizerwa mu rukundo guys turabizi ku bwa mbere Niyori yizeye Dete akaba ari we utuma ajya gutandukana na Nyambo burundu none na nubu turabizi ko bari gukururana ese mu gihe bigenze bitya noneho Nyambo akabafatana bwa kabiri ese mubona Niyori aka kataba karangiye guys Niyori akomeza gufunga umutwe Niyori akomeza kwicisha amatwi ku bintu byose baba bari kumubwira Niyori akomeza kutubera akajije cyane akarenza Niyori turabizi ukuntu Nyambo amukunda cyane Niyori turabizi ko nawe akunda Nyambo usibye akantu k'akadefo kamwe agira kukuba akunda gutendeka Nyambo nubwo adatereta Dete turabizi ko Dete we umugambi mubi amufiteho nta n'umwe wawemera ko atamutendeka ese guys wowe kubona filime ya Kibanga yafashe indi ntera ubona filime ya Kibanga idahisha ibintu byinshi ese guys mu gihe Niyori yahuye na Kiramani mubona hazaba iki ese mu gihe Niyori yahuye na Kiramani ubona filime ya Kibanga itazahita ifata urundi rwego guys filime ya Kibanga irahari kandi murabizi ko narwe tuyibagezaho turahari kandi muri aka kanya ndagusaba kugira ngo tube twaganira kuri filimi yacu Ibanga mo gatoya dutanga ibitekerezo byanyu tukumva ukuntu namwe mwiyumva kuri filimi yacu Ibanga ese nkwibarije gatoya ese wowe ubona Niyori ubwenge bwashiramo mu gukundana na Nyambo ubona ari ubwenge bw'urukundo cyangwa se ni ubwenge busanzwe ese ubona Niyori ikintu cyakora kugira ngo Nyambo abe yamwizera ari ikihe ese ubona hari na kimwe akora ese ko tuzi ko Niyori akomezanya kugendana na Dete kandi tuzi ko Nyambo asanzwe abizi ko ejo bundi kugira ngo babe batandukana ari Dete ubiri inyuma ese ubona Niyori we mu rukundo rwe akundana ndetse na Nyambo ubona ajya kureba akabanza yashiramo akantu k'inyurabwenge guys ndagusaba ibitekerezo byawe ese ive we ko tuzi ko abashaka kugira ngo abe yatandukanya Nyambo ndetse na Niyori ese ubona ive we mu kugira ngo abe yapanga umupango wo kuba yatandukanya Niyori ndetse na Nyambo ubona ive we abanza yatekereza kabiri akabanza yashira mu bwenge ese ive we mubona mu gihe azaba yatandukanyije Niyori na Nyambo mubona Nyambo we azongera kuba yamukunda ese ubona Nyambo yemera gukundana na Ive guys biragoye kandi turabizi ko Ive nibyo bari guharanira umunsi ku munsi ese guys kwigarukiye mu mugi ese ubona Kiramani we mu gihe kwinaza yavumbuye ko ari Kiramani baziye gufatira irembi wabo ubona Kiramani we bazamwemera ese ubona Queen we azemera umuntu wo batigeze banakunda naho n'umunsi numwe ese guys ubona bishoboka ndagusaba ibitekerezo byawe ese Gahima we twigarukiye kwa Gahima mubona umwanzuro we yafashe wo kuba yabyara umwana hanze akamuzana mu rugo jaja kamurera ubona Gahima we umwanzuro yafashe ari umwanzuro wa Kigabo ese Gahima uwo mwana yabagiye kumubyarana na Dete koko kandi azi neza ko ibyago biba biri mu regura mudugudu byose ari Dete ubiteza guys ndagusaba ibitekerezo byawe rero nimba uri umukunzi ibanga kandi murabizi ko twebwe tudatinda mu magambo murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi ari byo byivugira murabizi ko filime y'Ibanga tugiye tuyisondeka murabizi ko mwebwe mukunda ibanga muri abantu b'agaciro kandi ikintu cya mbere musaba ni ukuba wakora subscribe no kuri Vinke Impa ndetse ukanatanga ibitekerezo byawe ukambwira ukuntu uba wimva kuri filime y'Ibanga kandi guys nagutindiye nagushimira kuba
ukunda ibanga.